Mukenke mwakabaho mwe. Ukinga hongera inyana ubwatsi, ukinga hongera inka mu zindi, ukinga. Ngira ngo murabizi, ejo bundi The Ben yagize gutya yibaruka umwana w'umukobwa. Turabyishimira, turavuga ati yibarutse, Imana ishimwe. Bamuteye imijugujugu bavuga ngo The Ben niki niki, aza kubyara umwana mwiza w'umukobwa. Ariko The Ben nawe afite urugendo rutoroshye. Yavukiye muri Uganda, akurira mu Rwanda, umuziki awukomereza muri Amerika, ahurira na Pamela muri Kenya, bakorera ubukwe mu Rwanda, bifuza kubyarira mu Bufaransa, babyarira mu Bubirigi, none umwana bagiye kuzaza kumwandikisha mu murenge wa Gahanga. Uranyumvira urwo rugendo? Umva kano kantu. Buriya abakobwa basengera mu madini bagenda bagira ingeso zigiye zitandukanye bitewe n'ahantu basengera. Ngo dore nguru urutonde rw'amadini n'amatorero n'ingeso z'abakobwa bahasengera. Ngo abakobwa bagira isuku bava mu bisilamu, ngo abakobwa bafunga umutwe bava mu badive, ngo abakobwa beza bava muri ADEPR, ngo abakobwa bafite impfundiko bava kwa Minyoni, abakobwa batanga ibintu bava mu bakatolike, abakobwa b'amataye bava kwa Gitwaza, abakobwa bagitera kanta bava mu bahamya ba Yehova, abakobwa banywa icyuma bava mu baporoso, abakobwa banywa ikigage bava he? Mu batampera bava ahagana he? So hari akantu nshaka kugira ngo mbabwire. Hari ikintu bita, hari ahantu bita muri Amerika, hari ahantu bita muri zone 51 cyangwa se area 51. Zone 51 bivuga ko ngo ari agace karimo za alien cyangwa se ibivejuru. Ngibyo bivejuru byaje muri Amerika, ngo byaje ku isi bije kwiga reproduction. Kibaho rimwe ngo kigapfa, ngo ntibijya byororoka. Ngo byaje ku isi bije kwiga reproduction, ngo bihageze ngo Amerika ihita ibifata bugwate. Ngo icyogajuru cyari kizanye ibivejuru, ngo kihageze ngo Amerika ihita yimura abantu muri ako gace, ngo babifata bugwate, ngo ari nabyo bibafasha mu gukora tekinoloji Amerika ijya igeraho. Murabizi, nta gihugu kitagira ahantu hateye ubwoba nka gutyo. No mu Rwanda turahafite, ni muri Ferwafa, naho haba abantu bameze nk'ibivejuru. Namwe muzareba ikipe y'igihugu dufite, ikipe y'Amavubi. Ikipe y'Amavubi ubundi nge njya mbona bitewe n'ukuntu itsindwa. Hari ukuntu bajya bahamagara abakinnyi bakaza muri kampu, bakabategera indege, bakabagaburira mu mahoteli n'iki, bajya gukina muri South Africa bagatsindwa. Naratekereje ndavuga nti se ko nta gihugu na kimwe kitabamo umunyarwanda, n'ubundi turabizi iyo bakoze imyiteguro baratsindwa, bajya bavuga ngo sawa, Amavubi azakina na South Africa, abanyarwanda bari muri South Africa b'aba diaspora mwitoremo 11 mujye mu kibuga, kuko n'ubundi turabizi muzatsindwa. Nibarangiza baboherereze jezi, bakina na Congo, bakina na Kamambiri setu, n'ubundi aya mafaranga arangirika man, arangirika. Ubundi nushaka u Rwanda uzarushakire muri politike, umutekano, guhamiriza no guhinga ikawa, na wundi football si yacu pe. Amavubi football ngo twajya mu cyisi, niyo cyaba ari icyisi cyo gukina amabigibigi ntaho twajya. Cyakoze turamutse twitabiriye icyisi cy'aba, twitabiriye icyisi cy'ibihugu bifite abakobwa bazi kurya, u Rwanda rwagitwara. Abakobwa b'i Kigali barya nk'utudege, niyo mpamvu usanga pirate nkorera amafaranga, ugasanga amaze imyaka 3 nkirara kuri matora navanye mu rugo. Abakobwa b'i Kigali murarya, ariko nubwo barya mujye mubihanganira, sha, nabo batanga ibintu we, ntimukabarenganye pe, nabo batanga ibintu pe. Ukinga hongera inyana ubwatsi, ukinga hongera inka mu zindi. Ukinga hongera inyana ubwatsi.